wabo aho baje bitwaje ibyuma n'inyundo bamumara umwuka nyakubahwa uyu uyisenga anashinjwa na Nizihiwe. Nizihiwe amushinja ko uyu ariwe wababwiye kuza kumufasha kwica nyakwigendera yabakuye mu karere ka Nyaruguru baza bafite umugambi hanyuma kandi Nizihiwe akamushinja ko yayabereye kubaha amafaranga y'igihembo nyuma yo kumufasha kwica twagira Yesu. Ibimenyetso tugezeho n'ibya Rubabaza Vianney. Rubabaza Vianney yacuranye umugambi w'ubwicanyi na twagira Yesu na Uwisenga na Nizihiwe ndetse na Habijyayo. Hanyuma ku itariki 21 yari mu bagiye mu rugo rwa nyakwigendera yitwaje inyundo niwe wayikubise inshuro ebyiri ku bakamu uyu nyakwigendera hanyuma baramwica bamukuramo umwuka. Murakoze ku cyaha ndegwaho cy'ubwicanyi mu by'ukuri ntabwo ari byo kuko ubushinjacyaha yabicuje ntabwo ari ko nta n'ubwo ariko bitaragenze. Murakoze mu by'ukuri icyaha uko cyagenze ku itariki 21 nari ndi mu kabari nari ndi mu kazi nyine njyewe n'umugabo wanjye noneho hashize akanya mu masaha ya nimugoroba niho nagiye kubona abagabo babiri baraje ariko mu by'ukuri muri abo bagabo babiri baje nari nzi umwe witwa Uwisenga Alphonse kuko nari mbizi ko umugabo wanjye yamusabye imiti kandi nanjye koko nari mbizi rero nabajije umugabo ati se aba bantu ko baje amasaha bimeze bite arambwira ngo nta kibazo arabizi kuko bari babivuganye ubu ni uko yari bagiye kunyinyira ahubwo nimbakire. Mu by'ukuri narabakiriye mbaha inzoga ndakomeza ndakora nyine amasaha y'ijoro aragera burira cyane arambwira ngo ninjyane abashyitsi mu rugo ariko mbajyanayo tutari kumwe arambwira ngo araje narabajyanye baba bari mu rugo hashize igihe nawe baraje murakomeza baraganira nyine niko amasaha yararimo agenda nari hari hari n'ibiryo nazanye ku meza twese turarya noneho bimaze kwira cyane baravuga ngo umugabo umwe wari uri kumwe n'Uwisenga Alphonse ntabwo nari muzi nyine uwo nzi ni Uwisenga Alphonse kuko umugabo ari we yakoresheje kandi Alphonse yari asanzwe aza ku kabari iwacu hehehe ahubwo nahise nsohoka nirukanka kuko nari mbizi neza ko umukozi wanjye
mfatanyije na Uwisenga Alphonse nsabye imbabazi bamwicishije dukoresheje kumuniga dukoresheje n'inyundo nasaba imbabazi umuryango we mutatsi neza sumuta urasenya inyandiko yemera ntabwo yemera ndababwira impamvu ntayemera ikibazo cya nyuma kirakoraza giti ese wabasha gusoma no kwandika ikinyarwanda urasubiza uti yego nuko rero icyo ubu ngubu uvuze ko utazi gusoma no kwandika kandi hariya warakemeye nyakubahwa perezida w'urukiko njye ntabwo nzi gusoma no kwandika ababyeyi banjye bariho naho mbuka barabizi bahamagara aho nturuka ikigo dufite bakababaza amashuri neza njye ntabwo nzi gusoma no kwandika nyakubahwa perezida w'urukiko hari ingingo nyinshi narizwe muri iki cyaha ariko uko cyakozwe mu by'ukuri ntabwo ubushinjacyaha bwadushinje yuko twabanje kugitegura nyakubahwa perezidante w'urukiko nyakwigendera Twagirayezu Theogene twari tuziranye njyewe niwe twari tuziranye ntabwo nari nziranye n'umudamu we nari nziranye na Twagirayezu Theogene na murumuna we nibo bantu nazaga ku kabari ke nje kureba aranyegera arambwira ngo ariko mfite ikibazo ndashaka uzakimfashemo ndamubwira nti nubwo bwije reka ntahe ubutaha tuzakivuganaho hashize icyumweru nahagarutse ngaruka kuhanywera naza Twagirayezu ndahamusanga yari afite mucoma we ndaza mpageze Twagirayezu Theogene arambwira ati noneho uyu munsi mfite umwanya ndashaka ko tuganira kuri cya kintu nagusabye yansabye ko namushakira abavuzi ba kinyarwanda kubera ikibazo yari afite mu rugo iwe cy'ikibazo cyo gutakora imishingano z'urugo mu by'ukuri twagumije kunywa inzoga nawe dusangira anywa ariko we akajya kunywera mu cyokezo mu by'ukuri saa 3 saa 4 nibwo yabwiye umudamu we ati rero aba bashyitsi ntabwo bakomeza kwicara hano ntabwo nshaka ko kwiteza abantu baza kuvuga ko hari aba bantu baje kumvurira hano reka tujye mu rugo bajyane mu rugo tatsi neza sumuta yaratuzamuye tujya mu rugo iwe turicara batuzanira n'inzoga zo kunywa kugira ngo babaza turakomeza turanywa saa 4 n'igice nyakwigendera nawe yaraje arahadusanga afite nawe icupa turicara turanywa turasangira tumaze gusangira mutatsi neza arazana ibyo kurya ku meza turarya uyu mugabo Rubabaza Vianney aramubwira ati se ko tutavugana ku cyanzanye tubataha ryari ati noneho reka duhe umugore azane izindi nzoga noneho tube dusangira ntacyo reka tubavugana ntugire ikibazo narakize mwarankoreye ndi kubashimira nyakwigendera yatumye mutatsi neza inzoga noneho uyu musaza arambwira ati yanzanira n'agatabi noneho arashaka n'urwagwa turi buze gukoresha nzika urugo rwawe nyakwigendera yahaye amafaranga mutatsi neza aragenda ajya kuzana inzoga amaze kugenda njye na uyu musaza Rubabaza aramubwira ati noneho mbere y'uko azana ziriya nzoga wampaye amafaranga abanyabitse umugabo wewe nyakwigendera Twagirayezu aravuga ati ok tirekanze yagiye yinjira mu cyumba
azamuka akeneye isume mu byukuri nubwo ubushinjacyaha buri kudushinja ko inyundo twagirayo zihicishijwe ari nizihiro wayizanye nyakwigendera ubwe ku giti cye niwe wajya kure mu cyumba aravuga ngo nabahaye inzoga zanjye none nibo bashaka no kunyishyuza amafaranga ndashaka ngiye mu nzu aka kanya inyundo ayibangura njye nafashe agatabureti ndakamanika inyundo ikubise mu gatabureti ubwo yashakaga kuyikubita uyu musaza nangije inyundo ngo bita mukubise njye twagira Yesu njye naramufashe ariko mufata nk'umuntu uri kubakiza arangije uyu rubaraza Viyani aravuga ati sha amafaranga yanjye nkuvure none ubu ushaka no kunyica nawe bayitoye inyundo ayimukubita mu mutwe yayimukubise rwose inshuro eshatu umugabo apfuye mu by'ukuri niyo baravuze ngo uyu mudamu nasanga umugabo yari yapfuye yadusize mu rugo mu nzu ye mu by'ukuri baraduhururiza natwe tuguyane umugabo bamuteruye isuye yari yamaze kumuvaho tumujugunya ku buriri ibintu bihita dusohoka duhita tugenda hanyuma muhita inyundo umugabo witwa Twagirayezu Theogene mu bitugu no mu musaya icyo gihe yari ari mu cyogezo kiwe arimo konsa inyama ubwo nyuma tariki ya 20 Alphonse yatwatse tike tumuha amafaranga tunagwatiriza telefone zacu ngo ajye kubonana n'umugore wa nyakwigendera ntituzi aho bagiye nyuma mu mugoroba nka saa 9 z'umugoroba yaraje aratubwira ngo babyujuje ngo tuze kuza nijoro uwisenga Alphonse niwe wabanje kuza avugana n'umugore we nyakwigendera hanyuma ajya kumwereka aho arara nanjye arahindukira arandembuza ndaza ubwo naraje mpageze umugore abwira uwisenga Alphonse ngo namuhereze telefone akimara kumuhereza telefone arongera aramubwira ati kuramo inkweto nibwo nanjye bantegetse gukuramo inkweto turinjira tukimara kwinjira twasanze umugabo aryamye ahita ashidukira hejuru ubwo uwisenga Alphonse yahise amuraha amukubita hasi ku gitanda nanjye nkubita inyundo nyakwigendera mu mutwe nanjye mbwira uwisenga Alphonse ngo namusonge nibwo nawe yamuhondaguye ndamubwira nti rekeraho turasohoka umugore abaza uwisenga ati ese birarangiye uwisenga aramusubiza ati birarangiye ntugire ikibazo ubwo nibwo uwisenga yabwiye umugore ngo nibagera hirya avuze induru kandi ngo imyenda umugore yari yambaye ayigaragure mu maraso hanyuma avuze induru twageze mu rugo uwisenga Alphonse atangira kumesa imyenda kubera ko yari yagiyeho amaraso arabatubaza bati none se umugambi wo kwica Twagirayezu Theogene waje ute wateguwe nande basubiza uti umugambi watangiwe na uwisenga Alphonse nawe wadukuye mu ngo zacu yaratwemereye amafaranga miliyoni 2,500,000 ubwo nitumara kumwica ari buhite ayaduha umugore ari we mutatsi neza asumuta azahita ajya kubikuza bagahita bayaha bayaduha umugambi ukaba warateguwe neza ubwo twemezaga ko kwa muhuhuzi mumwite ariko biranga birananirana yapfa uwisenga Alphonse ati nimushake andi mayeri kuko abantu batanu ntabwo umuntu umwe yatunanira ninde wakodesheje inyundo yicishijwe Twagirayezu ikibazo barakubajije urasubiza uti Diziwe Evariste yarayizanye nanjye nyishyura amafaranga 1,000,000 ariko sinzi aho yarayikuye
kibazo nanone kuberako umugore ese mwijoro byo kwitariki ya 21 ubwo mwitaga uyu nyakwigendera nari mwaje muri bangaye nasubiza uti kuberako umugore yari atubwiye ko twaze turi babiri gusa ngizamwe aragikorera kuducungira ko nta bantu baza twaje turi babiri gusa ni jyewe rubabaza vyane na wisenga rwose rubabaza rubabaza imbogo zawe zo mu bugenza cyaha abishaka abakoze icyaha
nyakubahwa n'ibyo gucunga umugambi ingingo ya 20 y'itegeko tuvuze haruguru nayo iteganya ko uretse no kuba wawushyize mu bikorwa no gucunga umugambi ubwawo w'icyaha nabwo ari icyaha kandi biharishwa igihano kimwe n'iki gihana icyo cyaha turasaba urukiko uzashingira ku bimenyetso ushinjacyaha bwagaragaje hanyuma bukemeza ko icyaha cy'ubwicanyi gihama Alphonse Uwisenga Asumuta Mutazi neza Rubabaza Diane Athanase Habiryayo ndetse na Ndizihiwe Evariste turasaba urukiko kandi ko nk'uko bagaragaje imbere yabo nta kwicuza urimo ibyo bari bakura mu byeza cy'abarinde kandi bari bicujije bagasaba imbabazi turasaba urukiko byose kuzashyiraho ukabara icyaha ukabanisha igihano cy'igifungo cya burundu kuri buri wese niki wongera ku rubanza rwawe turasaba ko mwakurikiza mugendeye ku byo twavuze twisobanuye nka buri muntu ibyo azi mukaturenganure.